nyine turi abana mama kubera urumva turi abakobwa bane mama yaradukaniraga cyane akadukanira yatuganiza akavuga ati bana banjye hagize utwara inda nacisha igisonga aho yaciye kigatunguka mu mutwe ha igezemo abimbwiye yarambwira ngo ufite inda nshobora kuba nkuteye inda ni mama yaravuze ngo aho izaca azacisha igiti gitunguke he mu mutwe rero please izo nzozi zisubize yuzikuye kuko napfa ndagusuhuje ndanagushimiye aho uri hose ubasha gukurikira ibiganiro by'urugendo tuva umunsi ku munsi ndakubwira ngo urugendo rwacu rurakomeje guma mu rugo ku bantu bari mu mujyi wa Kigali mukomeze kwirinda kandi mukomeze kubereza gahunda za leta abandi bari mu bice bitandukanye namwe nuko bimeze kugira ngo tubashe kuva muri ibi bihe bikomeye amahoro nk'urugendo TV rero turahakubereye aho uri mu rugo ureba ibiganiro byacu munsi ku munsi nta rungu ugomba kugira nitwa Sam Gakire Jerry ari hirya y'amashusho ndetse n'amajwi by'urugendo TV duhita dukomeza urugendo rwacu kuri screen zanyu za telefone zanyu cyangwa za mashine zanyu muri kuhabona the beautiful one the queen You are welcome. Thank you. Umeze neza? Ego. Ndashimye Imana. Niwe wambaye neza? Urakoze cyane. Okay. Ku bantu badukurikira murabizi ko urugendo rwacu ruba rugomba gukomeza hirya no hino kugira ngo ibintu bigende neza dutumira abantu hano bafite ibintu bagiye kuvuga kandi biri buze kugira icyo bigufasha wowe wabinyuzemo cyangwa se we uri kubinyuramo kugira ngo ugire imbaraga ugire gukomezwa ariko hirya y'ibintu byose byo tunyuramo tuba tugomba gusenga kugira ngo Imana ibitwambutse tumeze neza cyane uyu muri ko una kuri screen zanyu bamwita nde amazina yanjye ni Kamaliza Diana yego Kamari wi urakomeye Kamari cyane Kamaliza w'umuhanzi uramuzi muzi kubihangano bye kuko yavuye mu mubiri ntaramubona ari nkiri n'umwana tiramwa n'umuhanzi usanga akunda uturirimbo twe kuzumva cyane ariko biratandukanye umuntu yitwa Kamaliza yikundira inkongomani cyangwa ingano we nyine nge ndazikunda yego umuntu dukurikiye who is Kamaliza ni muntu ki ninde cyangwa se Diana reka nkoreshe Diana da niko kari niko kavugitse neza niko abana bari buze kumva vuba Okay, Diana ni bisa ni ngombwa kuvuga n'imyaka yanjye ni umukobwa warangije kwiga secondaire 2014 nari nkiga university uretse corona ibijemo nyine ya Diana ubwivuze birarangiye yego ubuntu dukurikiye ntamenye ngo Diana se avuka he hano bari kukubona ni kuri kamera z'urugendo TV Diana ni wahehe Diana yiga hehe okay uyu wacu mu rugo ni Nyagatare yego ndi mu mujyi wa Kigali nyine mu buryo bwo kwiga uri mu mujyi wa Kigali mu buryo bwo kwiga mu rugo ni Nyagatare ni ibintu byiza cyane uvukana uburengeye kukubaza kugira ngo abantu bakomenye neza uvukana n'abana bakanga bangahe uru wakangahe wowe ke mvuka n'abana bane turabakobwa twese nge bucura ariko mfite n'impanga tuvuka turi impanga nitwe ba bucura uri gakuru se uri gatoya uri gatoya gatoya yego abantu bajya bakwita gatoya oya bakwita nde impanga yabo bamwita nde yitwa Dina hari ibintu bajya bavuga ngo mu cyongereza cyangwa se mu gifaransa kubera nize kera nibyo nibuka revrejimo erefojimo ubwo vrejimo ni impanga y'abantu tapfa gutandukanya cyangwa fratano twe turi fratano yego nuvuga ngo mwebwe impanga yawe Dina ntago musa oya ntago dusa mwe ni inzobe undi ni igikara ndi igikara ni inzobe ni igikarara kamera muri kumbonera ari igikara uyu muntu Sadepananja ahubwo Nadina Dina n'inzobe nge ndi igikara nge ndi kubona wambanye kazungu ni ukuri igikara nyine urandenze I'm proud too me too I'm proud aha Diana na Dina
Diana na Dina bavukiye Nyagatare bombi mwariganye kubera ko impanga kenshi zikunda kugendana hari izo twatumije ubundi ku rugendo TV zigiye no gushaka umugabo umwe barazizi n'abantu batajya batana bambarana bateretswa n'umuntu umwe mwebwe ivyanyu na Dina na Diana bitandukaniye he Okay natwe nyine niko twari tumeze mbere tukiga muri primaire twigaga muri class imwe twaricaranaga amanota twazaga tunganya kandi nta wakopeje undi yantsinda uyu munsi akandusha igice cyanagera next time namutsinda nkamurusha igice then tugiye secondaire dutandukana ku bigo twagera uyu mwaka arwara undi akarwara twahurira mu rugo twese tugakira bafata umwanzuro wo kudusubiza ku kigo kimwe ariko nyine abantu ntibabyemere ko tuvuka impanga kubera yuko tudasa ariko ibintu dukora bakabona nyine birasa mwakundaga kurwana mukiri bato twararwanaga noneho akankubita uyu munsi nanjye ejo nkamukubita ariko ikibi ni uwakubitaga undi nyine undi muntu akubise umwe muri twe twarakwicaga byo none se ubu urumva muri impanga muri mu rugo muvukana mwaravukiye rimwe reka mbivuge gutyo urampa ishusho y'ukuntu ubuzima umwe bwaje kumwerekeza hamwe undi bukamwerekeza ahandi ese ntabwo ujye ugiramo akantu ko kumva n'undi wa mwaba muri kumwe maze kubyakira ubungubu kubera yuko we yakoze mariage yarashatswe maze kubyakira ariko ku bukwe bwe nararize byatari yaragusize yego Ndije kumusura cyane uretse lockdown niyo yambujije kujya kuko nafite ukuntu najyayo atuye hafi atuye igikondo ubushobora kwifata gutyo ukarera wa mukumbuye nkarira uyo mukumbuye ndamusura cyane we yankumbuye aramamagara akambwira ati waje ukansura muheruka kuvugana ryari vuba mu gitondo twavuganye Tumeze ute twini ambwira ko yagiye kwa muganga kuko yari hafi kubyara umwana we wa mbere yego none se ndaza kwibaza nti iyo ashatse ugasigara ntuhita wumva nawe ugize nawe washaka nturi kubyifuza ubu ubyifuza ufite uwo mugiye gushakana maze mbyifuze ntawe reka dusubire inyuma gato muri Nyagatare muriga urugendo rwa rundi rw'ubuzima rushobora kuba rwaragize icyo kwigisha kindi twanabwira ku bantu bakurikira urugendo TV he experience y'ubuzima wagize mu buzima nyine wikomeza ubivamo cyangwa se Imana ibigukuramo okay experience y'ubuzima nagize ndangije secondaire nahise ntwarinda ya ndicara nyine ndamubyara ni naho impanga yanjye yansigiye irangiza mbere yanjye kwiga kuko ntabwo nari busiga umwana umusigire mama wenyine ndamufasha nyine kumurera akuze asubira mu ishuri turabyumva aho ngaho ubwo bago wabyaye wigana n'impanga yawe cyangwa mwe mwaratandukanye ku bigo twari twaratandukanye kuko we yasoreje aprede njye ndi mu Kagarama Kicukiro yego hari igihe ibyo ari byose ntabwo ari big deal iyo umuntu abyaye cyangwa se bamuteye inda hari igihe usanga ari nawe muri urwo rugo witondaga urampa ishusho yawe y'imyitwarire n'impanga yawe ninde wari umunyamahane ninde wari ushabitse cyane oya twese nta munyamahane wari urimo kuko byari by'ubwana ibyo byo kurwana nta mwana utarwana ariko twese twarakoze turitonda tukaba inshuti cyane ugasanga nyine aho nsanze urahamusanze ya reka mbihuze gutya mumbabarire n'abandi bantu bari kureba iki kiganiro wenda mu duce dutandukanye abantu bakunda kubyara bari kwiga barasoje kwiga ariko mu myaka mike icyo gihe wari ufite imyaka ingahe nabyaye mfite imyaka 20 ariko mwishusho nawe urambwira nimba ujye ubibona umucesa Nyagatare bakunda kubyara ari bato yego
Biterwa n'iki umuntu watuye? Ni n'inshyushyu? Ntabyo nzi kuko njye sinavuga ngo nabitewe n'inshyushyu. Oya. Byagenze ute? Hari uwo twaherutse kuganira n'umundi wa Nyagatare yambwira ko arambwira ati rero rwose nagiye kwitirira agahungu Flash birangira gakozeho umwana araboneka. Wowe byaragutunguye cyangwa byari byapanzwe? Okay, ntago njyewe n'uwo twabyaranye ari uwo muri Nyagatare, niyo mpamvu nkubwiye ko ntabitewe n'inshyushyu. Mugani wa ni umuntu twakundanye kandi dukundanye igihe kitari gito. So amaze kuntera inda mu rugo babigira fight, bashaka nyine kumufungisha, nanga kumuvuga. Nyine ajya kwihisha tukajya tuvugana, mama akavuga, baravugana, ndabizi baravugana. Ya nuko byagenze, finally ahita ajya hanze agenda nyine ntabizi. Ariko ubuzima burakomeza nyine. Nka kuri urwo rugendo wamenye ko yaguteye inda, mwarakundanaga, umenya ko yaguteye inda ubimubwiye, yabyakiriye ate? Nta nubwo ari njye nabimubwiye, njye niwe wabimbwiye. Yarambwiye ati nkuteye inda. Ndamubwira nti ntago natunguka mu rugo banyica. Nyine turi abana mama, kubera urumva turi abakobwa bane. Mama yaradukaniraga cyane, akadukanira, yatuganiriza akavuga ati bana banjye hagize utwara inda, nacisha igisonga aho yaciye kigatunguka mu mutwe. Igezemo ambimbwiye, yarambwira ngo ufite inda, nshobora kuba nkuteye inda. Ni mama yaravuze ngo aho izaca azacisha igiti gitunguke he mu mutwe, rero please izo nzozi zisubize yuzikuye kuko napfa. Biya aragije arambwira ati humura risiki kuriho nanjye ndiho. Yari ari uburyo umuntu agutera inda ari umunyeshuri mwiganaga, ugahita ubona ko bikaze, ukabona ko nawe nta bundi buryo afite bwo kugira ngo agufashe. Umuntu waguteye inda byari bimeze bite? Oya, we yarakoraga, njye nta kazi nari mfite. Ngambwira rero ubifashe utyo, uratashye wenda nta nubwo wemeraga ko ari byo ijana ku ijana, umunsi ubona ko ari byo nyine. Muri cya gihe umukobwa wese waryamanye n'umuhungu atikingiye, buri mihango ubwoba bukaza, we byagenze ute? Njyewe ntago nigeze ntegereza kubura imihango, already nahise nishyiramo yuko mfite inda tu, kuko yari yabimbwiye. Narategereje ibuze, ndavuga yego, kubera ntago nari nzi ukuntu umuntu agira inda. Navuga se ko mbona inda z'abandi ziba ziri imbere, iyanjye ko itajya imbere. Mbivaho nyine numva ko nta nda mfite tu. Imire like nka 4 months nibwo natangiye kumva akantu. Nyine nari mfite umumama w'umushuti wanjye, ngahita mbimubaza akambwira ati yego nibyo karimo. Ndakagumana nyine kugeza nkabyaye. Ubwoba se kugira ngo gutekereza ko mama wawe wari warakuze ababwira ati ibi bintu umuntu bazatera inda ntazanzire mu rugo, noneho wowe bikubayeho ukumva uburyo famiye izabimenya n'uburyo izabyakira? Okay, njye nyifite umuntu wa mbere nabibwiye ni twin, kandi ikindi nayisamye ntari mu rugo, nari ndi muri Kigali n'ubundi narahagumye. Twin akajya ambwira mama agiye kwiruka ku musozi, daya mbabarira utahe, vugisha mama, bimeze gutya na gutya. Amubwira wapi njye nzabimubwira ngiye kubyara ndeka. Mama yari atari yabimenye wapi, bose mu rugo nta n'umwe wari ubizi. Mama wanjye yamenye inda yanjye ifite amezi 6 y'uri cyumweru ngo igeze 7, kuko nibwo yampamagaye nyine arambwira Diana ndakwinginze taha, ibyaye ikibazo irakirigata. Yari yaragize amakuru se? Oya, we yumvaga yuko nyine yarabikekaga ariko atabizi neza, kuko twabanye ukwezi kose yuzuza 7 twabanye atabizi. Ariko nza kugira ikibazo cyo kurwara urubavu kubera n'imirimo nakoraga, ntabwo yabashaga kuba yabikeka. Njye nari umuntu uvuga ndashaka mama azabibone nabyaye cyane, numva byamfashe tu. Yego, nkakora imirimo ibintu byose bisanzwe nyine byo mu rugo, maze gutahana arabikoraga akaba atanabikeka. Sose nza kurwara urubavu, ndabyibuka nari maze guteka ndoga,
maze koga njya mu cyumba ndaryama ndyamye urubavu rurandye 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 aryamye muri salo mu ntebe yari ari kureba amakuru yarebaga amakuru sinibuka ibintu yarebaga nkomeza ndwana n'umutima ngiye kubibwira mama nkajya nsohoka nagera muri koridori nkamucaho nyine nkatinya kubimubwira nkasohoka nkajya muri koridori nkahagarara nkongera nkagaruka nkajya mu cyumba abarambaza ariko se ndayava yo hano ndagenda bite ko wabuze amahoro ndamubwira ntiwapi nta kibazo araceceka nyine ni umuntu ukunda kwituriza cyane mpita nigira hehe mu cyumba rurandya rumerera nabi byatari mpita mbyuka ndavuga wenda ni ikabutura nambaye ndiyambura nambara robe mpita numva meze nabi noneho ndavuga ngiye gupfa reka mbibwire mama ndagenda nicara muri salo ntinya kubimubwira nyine ariko nk'umubyeyi yajyaga abyumva abantu babivuga ariko ngiye nk'abihisha simve mu rugo singire gute arambwira ati mbabarira umbwire ikibazo ufite ndamubwira rero mama mfite inda ati nibyo nari ntegereje kuko nabyumvaga ndamubwira yego arambaza se ifite igihe kingana gute kuko ngiye naragenda byibuha ntiyagaragara n'uwayibonaga yumvaga iri nko mu kwezi amezi abiri nyine gutyo kuko babonaga ibintu nkora ntibavuge yuko naba mfite inda y'amezi arindwi mbwira bamenye ejo izuzuza amezi arindwi aranuka wa gikoko we uri igisimba ubu iyo uza kunama uteka ukamucisha mu kanwa ese iyo ukora ibi ngibi ikaguhitana ndamubwira rero mama akankubwire nanze kukubabaza bwa kabiri nari nakubabaje nyitwara ngire no kukubabaza nk'urushya njyana kwa muganga ndashaka iki ngiki no nabyikuyemo nisubiza mu buzima busanzwe numva ko ntayo mfite ahita ambuza kongera gukora ya mirimo arambwira icara utuze ariko ikintu yambajije kikambabaza nkabona ko namubabaje pe yarambwiye se kutwaye kugiye kubyara ntagifite imbaraga zishaka amafaranga uwo mwana azarerwa n'iki ndamubwira ariko umwana azabaho kuko njye nari mbizi ko mvugana na se iyo nagiraga ikibazo naramubwiraga akampa amafaranga birangiye nyine mama arambwira atoke ntacyo arambaza se ko abandi iyo bagejeje mu mezi atandatu atanu ko umugore aba yaraguze ibikoresho kumbe njye narabiguraga nkabibitsa kwa wa mama yampaye amafaranga ndagenda ndagura ibintu byose mbibitsa kwa wa mama w'umushuti wanjye ndamubwira rero mama humura njye nta kibazo mfite pe hati se ibintu urabikura hehe ko nta mafaranga nonaha mfite kandi numva inda ari mvutse ndamubwira nti njye ibintu ndabifite ibikoresho narabiguze nyine gihita gisubizamo mama imbaraga no kunderera yumva yuko njye mfite ukuntu nazagira gute nubwo adashoboye njye nazashaka amafaranga nabasha kwirwanaho n'umwana wanjye kuko njye mu buzima nkunda gukora ya nk'uko byagenze nyine arambwira ngaruka i Kigali ndagaruka nza kwa mamudogo mbayo mbyarira Kacyiru yamaze kubyara abwira mamudogo ati nta kibazo muzane baranzana nyine asubira mu rugo mama mbese ndi kumva irimo mama wawe gusa dadi wawe we oya ntago papa ntago tubana hanyuma iyo sitori ya papa uhita wigira gutya hehe none ntago tubana birumvikana bwo mama wawe w'umubyeyi we kwitaho ni ugukurikirana cyane ubuzima bwe bwa buri munsi ni he somo wakuyemo ni izihe sitarago wahuye nazo muri icyo gihe z'ubuzima sitarago nahuye nazo ntabwo ari ukuvuga ngo mama yanyimaga ikintu oya ahubwo njye nagiraga isoni zo kuba nahora amusaba rimwe agasanga ndigunze mfashe akana ndikurira wenda nabuze nk'isabune natinye kongera kumubwira ngo mama gura isabune mfure agasandi mu cyumba ndarira akambaza se uri kurizwa n'iki atinya kubimubwira
cyangwa atero ibase y'imyenda nkayitereka nk'hari ahantu nzi kakunda guca kugira bibone ko nkeneye gufura. Yarangiza nyine agahita ambwira se kudafura imyenda y'umwana, amubwira nta sabune mfite agahita ampereza isabune. Yayimpa rero njye kubera ukuntu mba nabaga natinye kuyimusaba nkahita nturika nkarira nkavuga kweri nababaje mama ariko nakundi. Twin wawe yabyakiriye ate? We yari yarabyakiriye kukumva ntabwo yigeze ababara. Gusa urumva yabura kubabara? Barababaye bose ariko nta n'umwe wigeze anyereka ububabare bwe. Ntabwo nyine nk'ukuntu umuntu atwara inda iwabo bakamutererana, ntabwo njye bantereranye pe. Bambaye hafi ariko nyine nkabibona yuko hari akahindutse. Urumva ntabwo umuntu yakongera kugukunda nk'uko yagukundaga, ariko ntabwo bigeze banyereka ngo barantaye. Abanyereka ko bantaye. Ni Diane niwe turi kuganira, murumva ko arimo adusharinga kuri experience y'ubuzima, ibyo yanyuzemo. Kubyara kuri wowe byakwangirije iki? Byanyangirije fica nari mfite, kuko mu myaka nari mfite numvaga ndangije 2014, 2015 ngiye kwicara, 2016, 17, 18 ndangize university. Then wenda mbone n'akazi keza, ndi umukobwa nta kibazo mfite, ariko urumva aho hahise hazamo izindi nshingano. Ubwo urumva ntabwo nakwigurira ipantaro umwana wanjye atayambaye, ntibibaho. Uba ugomba kumenya yuko uri umumama nyine, ntabwo wabaho neza umwana wawe atabayeho neza. Nubwo iwanyu baba bamwitayeho 100%, wowe nawe uba ufite ako ugomba gushyiraho umubyeyi. So uri kumva aho ngaho, ntabwo ntekereza nka wa muntu utarabyara. Yishimira iki? Byakwigishije iki mu buzima? Ikintu byanyigishije byatumye mba open minded. Nahise menya yuko burya umuntu w'umupapa cyangwa w'umumama ntago aba wenda iyo ari gutekereza ikizatunga abana be, ntago aba ari gukora ubusa. Nkatwe abana iyo utarabyara ntubimenye, ubona mama yiruka avuga cya papa wawe ukavuga utari kwishakira amafaranga yiwe, ariko burya bari gushaka future yawe. So nahise menya yuko iyo umaze kubyara uhita uba umuntu mukuru. Wabyara uri mutoya ku myaka 15 uhita uba umuntu mukuru cyane, kuko ntago wakongera kujya muri bya bindi ibyo wahozemo. Uhita utekereza uti noneho ndazana uwa kabiri, bigahita biguhereza iki cyo kuvuga uti reka noneho nitonde nzabona n'umugabo mwiza. Ariko nibibabona uri kwiruka aha urakora iki uragaruka aha, ntago nyine ntago wakura mu bitekerezo wenda reka ariko vuga. Okay, ibyo nibyo byamfashije mu buzima, iyo ntambwe byampaye. Next questions ndagusaba kuribuze gukura mu turayiba nimba utarwaye amaso. Ariko ndayarwaye ndayarwaye abantu turebe cyo sabe se bari kumbwira bari hariya bari kureba ikiganiro bari kumbwira ngo ko tutari kumureba amaso. Okay, naye abashinwa nta kibazo niba yarebe Diana. Anyway, kuri wowe ubwo ni ubuzima tumaze kuvamo bw'uburyo bw'ibyo wahuye nabyo, noneho reka tuze ku kindi gice cya kabiri kijyanye uri hariya. Hari uburyo umuntu yabyaye nka gutyo usanga abyariye wenda muri famiye y'abantu basenga, cyangwa se bitewe n'imyemerere ya famiye ugasanga famiye igize ikindi cyasha mu itorero cyangwa se kuki? Reka nkubwize ukuri, sa mama wanjye ni umurokore biteye ubwoba wa wundi ushobora no kuguhanurira. Ariko nasanze ababyeyi ukuntu babigira intambara, niyo mpamvu no mu itorero bagira gute bagufata ukundi kuntu. Kimwe niyo utari umurokore ugatritinga na umwana wawe amaze kubyara muri sosiyete, n'ubundi baravuga mama Diana ni igikoko, n'ubundi yanze umwana we gutya na gutya. Ariko mama yabyitwayemo kigabo, ndanamushima kandi ndamukunda cyane. Imana imuhe umugisha umubyeyi cyane ahari arimbazareba iki kiganiro, tumusabiye umugisha ku Mana cyane. Daya, wowe wigeze ubwawe uretse ko mama yari umurokore cyane, wowe wigeze usengaho wenda uvuga ati hari uburyo nigeze nkoraho umurimo w'Imana?
nyuma ndagwa urumva iyo byawe n'umutambyi nawe umutambyi yego narasenze igihe kinini cyane pe ndirimba no muri korali hari ukuntu wigeze usengaho uriyiriza rimwe se kenshi cyane hari nk'igihe hari waratewe inda uvuye mu masengesho oya aho naba mbeshye ntabwo wari wiyirije muri iyo minsi oya nta nubwo nari nkibikora cyane kuko nari ndi naha kandi iyo turi mu rugo nyine mama aradukanira cyane mu gusenga rero kubera nayitwariye inaha nasengaga bisanzwe ku cyumweru yego noneho nta nubwo nabijyagamo cyane kubera uwo mutipe yari umwisilamu ahubwo ugasanga iby'abisilamu nibyo nkora ariko nkabikora bwihishwa mu rugo batabizi yego ni ukuvuga ngo niwe wagufashije kugwa oya ntago yamfashije narigwishije uyu musigi cyasha wa wari wifashe witura hasi gahunda yo kubyuka gute imeze ite narabyutse nyine ndongera ndasenga nsubiye mu rugo nyine urumva ntago bajya gusenga busigare ariko iyo wanasengaga umutima ugucira urubanza ukavuga uti ibyo ndimo reka mbivemo kanongere ngiye kugira gute mbwira bwa mbere uri umurokore ukagwa mu cyaha cy'ubusambanyi umutima wawe wabyakiriye ute wahise utekereza kuri mama wawe w'umurokore cyane wumva bizagenda ute nyine ariko mana we use mvuge gute numvaga nyine yuko bizamubabaza kandi koko byaramubabaje nubwo atabinyeretse wowe se wumvaga ukoze icyaha cyangwa wavugaga ati icyaha kibi cyane n'imana iracyanga iragifuhira cyane icyo cyaha bibiliya irabivuga kubera iki imana yanga ubusambanyi buriya bitandukanye wenda n'ubu ariko ubyumve ubusambanyi kuki batavuga irindi jambo ni ubusambanyi fata izo nterura ebyiri ni ugusa mbana muba musambana nyine wabikoze ariko mu gihe uri kubikora byari bimeze ngo ngira ngo wenda arabona umuntu w'umurokore inshuro nyinshi hari igihe bavuga ngo yatuye kandi ntiyature rimwe uyu munsi akatura niba agiye mu cyumba cy'amasengesho kuyasambanyije ubundi akongera agasambana biterwa n'iki ubwo wahora watura banza ukore kimwe kora kimwe mesa kamwe banza usambane n'ubihaga uzagende wature neza imana izakubabarira ariko niba ugenda ugasambana ukongera ukagaruka mu rusengero oya ntago nyine imana iravuga ngo nituba akazuyazi izaturuka bibiliya niko ivuga so rero yanga akazuyazi kora kimwe konja cyangwa ushyuye mwabyaranye niwe muntu mwabikoze bwa mbere yego n'ubu muracyari kumwe cyane bivuze ngo warihannye se ubu kandi mwarabyaranye bishatse kuvuga ko ubumuhuye nta cyaba oya aracyari hanze ndavuga imina aje oya azaza ari gahunda yo kubana tujye tuvugisha ukuri ashobora kuza mu kwambira ubukwe buri mu kwa karindwi ubwo icyo gihe cyose cyagera oya ntabwo nakongera kuko wenda yantera iyindi utaraba gahunda ya leta yo kwikingira ntayo uzi ndayizi ariko hari igihe nyine ubuse nakoye ndabizi tuzikingira utinya icyaha cyangwa cyane kurenza ibindi byose ntinya icyaha pe icyaha ni kibi cyane ndaya ni kibi ni ukuri uri mu mujyi wa kigali waje mu mujyi wa kigali ufite umwana uri kudiringa n'amashuri ni ibintu bikomeye cyane ko umukobwa ashobora koroherwa n'ibishuko bishobora kumusubiza n'undi muri ugenda uri kwatura twa turi kuvuga by'ubusambanyi ibyo bintu bimanajinga ute njye rero ikintu cya mbere njya gusubira mu ishuri nabanje kwishyiramo yuko umwana atari uwanjye oredi nta n'ubwo ari uwanjye kuko nta burenganzira mugira uretse aka ngahe hariya itanu ngahe itanu uyu mwana tujya kungana aranagusumba ngo ubimanajinga uterere ibyo bintu ndabizi ko ukorosingana nabyo ubana nabyo buri munsi uhura nabyo oya ngiye ikintu cya mbere ntago niyo yarwara ntago mama yabimbwira kuko abana na mama kereka wenda muhamagaye tukavugana kuri fone yamumpa akambwira rero mami ndarwaye gutya na gutya na iyo mbajije mama arambwira ati wihangayika humura namuvuje arakira
ubwo uragikwepye nari nkubajije mu mujyi wa Kigali reka tuve ku mwana ubwo twumvishe ku mwana ari safe ahari ari kumwe na nyirakuru ameze neza wowe ubwawe umukobwa abafite utuntu twinshi nkenerwa amavuta meza urabona ukuntu meze neza ubukeneye gusa neza ubukeneye kurya neza ubukeneye kwambara neza muri Kigali uri umunyeshuri ndavuga ku managing ibishuko by'abagabo by'abandi bantu babashaka kunyera kugera muri zangeso z'ubusambanyeho ubyitwara mwute Okay, ntago nakubeshye ngo ntago mpura nabyo mpura nabyo pe ariko ntago nifuza kuko niba mfite ikibazo k'imbere narakoraga mfite amafaranga yego wakoraga iki nimba atari banga nakoze byinshi nabanje gukorera abandi mvaho ndikorera ucuruza ya katangiye ari agakantine ariko kubera nagafunguye koroni ijyamo duhita nyine urumva uhita ushyiramo n'utuntu two kunywa gutya gutya nyine ugahita ugenda wari ufite akabizinesi k'akabari wacuruzaga inzoga cyane mbwira rero umuntu nkawe ibyo byose umuntu uri kukura kuri screen urabona ni umukobwa ukiri muto arakubona uri gucuruza inzoga avuga ati ngira uburyo managing abasinzi nzi ko abantu bari kunywa inzoga ntabwo aramaze baba bari kunywa baza mu kabari kashaka kuza ashaka kugukoraho nizihe mbogamizi wahuriragamo nazo cyane muri iyo business wazimanaginga gute okay imbogamizi nahuraga nazo uri kumva iyo haje umuntu kunywa akenshi aza akurikiye wowe ni kabari cyangwa umukozi ugakoramo iyo uri mwiza umuntu wese pe hagira ubeshye umuntu wese unywa inzoga akenshi aza akurikiye nde umuntu uri muri ka kabari byumvikane ko wagiraga abakiriya benshi yego narimba afite ariko ntabwo mvuga ngo nabakuririshaga kubera ndi mwiza si ndi mwiza babagabo reka twumve ko ari abagabo ibitsi na byose abagabo n'abagore ariko ubwo abagore babaga bazanywe n'abagabo none yego ngira rero umugabo araje kunywera aho urambwiye ati ibyo byose umugabo ni nabyo ni nako bimeze n'abazari b'iki kigali niko bimeze akenshi akabari abagabo bajya mu tubari hari igihe aba yarabonye umuntu w'umukobwa akajya ajya kunywera acura imigambi biburyo azamugeraho ngira rero aba haje abagabo 30 bose target ni wowe ubwo habura n'umwe ugwa mu mutego we umva nkubwire ibintu byose ni mu mutwe ufite ukuntu bajera yego aka ntago yagutereta undi yumva niyo bari kumwe ahita avuga ati shaka dana ndagakunda yego na wa wundi ugifite nawe akaza akakubwira ariko shanumvishe sama avuga ngo aragukunda kandi nanjye ndagukunda ubuse tuzakugabana aho uhita wisekera uti yewe ndi umugore wanyu mwese zaza aho ngaho agenda akubwira nyine agaruka ejo akazana undi akatangira akubwira ariko Diana disi nta kibazo cyahora seka ariko ni indya ryizi gushaka amafaranga aho uhita umubwira yego none se naje gushaka iki n'amafaranga sasa rero wa wundi ushaka ibintu byo kuryamana n'ibiki uwo ngo nyine uhita umukatira akagenda iyo agiye agenda kuvuga nabi ariko nta kintu biba bitwaye abandi baza wowe icyo ushaka uri kukibona nta muntu wigeze uza akakubwira ati reka nkongerere business yawe byimbe wenda tubigenze utya barabimbwiraga nkamubwira ntibanzu yashyiremo ntibanzu ushyiremo turebe ayasizemo se iyo yashyiramo nanjye nari bumuhe nyine nk'uko yabishakaga none se nkubwire ngo iki ku bintu kuko yashakaga kongera umugore ubwo nakwemera akamungira kuko mbona ko business yabaye nini arega ntago yayishyiramo utari umugore we abaye yari afite undi se turabizi abagabo baraheba undi aha yaheba rero yamara kuyishyiramo nzi ko byose bindiho nkamukatira ikindi nikize yankora iki y'amafaranga y'abagabo bintwaye iki mbaye nunguka ibyo bintwaye iki ntacyo byaba bintwaye uvuga ngo amafaranga yose avuye ku mugabo ko inzira zose yabanyuzemo wayarya ikibi ni uko yazambwira ngo dusambane aho ho nakwica ariko umbwiye ngo dore amafaranga dore yo ko nawe se atayaguha ibyo bintu bitarimo aha rero nanjye niyo mpamvu ntamuha atarayashyiramo ntayashyiremo nibasha ankunze koko ankunze nazayashyiremo
n'abantu babibona nibaranavuga ati Diana na Sam uburyo ariko Sam yashyizemo ifungo ryiwe. Ariko si nta fungo nzanye, nkazana amapenzi. Oya, ayo narayarushye. Warahabutse? Nawe wahabuka mwana. Ariko ni ukubera guhura, uravuga ati mu kabari nahuraga n'abagabo benshi, ubwo hazagamwe abakwizeza ibitangaza, ntubibone. Ibyo bihoraho, ariko iyo uzi icyo ushaka uba yes man. Yego. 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 Ntushyire in practice. Oya. Uba yes man nyine kugira ngo ibicuruzwa byawe bigende. Ntabwo abagabo bakuze imbere ari 30 uyu munsi, ejo haze 40, ejo haze 15, nawe uri umuntu ngo ubure n'umwe wishimiye. Ntabwo bibaho nta mugabo wo mu kabari. Reka nta mugabo wo mu kabari mbitinye se. Uvuga ngo umuntu ntabwo mwakundana mu kabari ngo mukore urugo? Sha sinzi, ntawe nabona. Niba ari uko nagakoze mbizi. Oya, ntawe. Ubu rero Diana ati mfite umwana, business nakoraga yarahagaze, urabyumvura mu mujyi wa Kigali ubuzima bumeze bute? Oya, ubuzima ni sawa, kuko ntago yahagaze ndishaka, nagize umukompeta mubi akajya angendaho buri gihe amfungisha, amfungira abanca amande. Gufunga umwana muto nkawe? Nta n'uwamfunze, yaramfungishaga bakangirira impuhwe bakandekura. Umwana muto nkuyu akuye amaboko mufuka ari gukora ukamufungisha? Barandekuraga akambwira ninjye nakure intiho yufunga si ufungura. Ukikorera si uko se shaho ugatera imbere? Ni ukuri mbishaka, ariko abese nyine ntabwo bajya gukwesa. Nta bukwe buhari nawe? Ubukwe ntabwo, cyangwa ubu ubona abandi babusize kuri sitati? Sha, niba postinge kabisa, nanjye buri gihe kizagera mpostinge. Reka tubwire abantu bakurikira Urugendo TV, ubaye habaye hari umuntu wagukunze uri kureba iki kiganiro akavuga ati ariko njye mfite gahunda, umwana mbona namushyira mu rugo, hari ikibazo? Oya, ntacyo. Ariko ubwo byansaba kubanza ko twiganaho njye nawe, kuko ntabwo wambona uyu munsi ngo ejo umbwire ngo ndashaka kugushaka. Ego, ntabwo byashoboka nyine. Ubwo twabanza tukaba abashuti tukamenyana, nkamenya uko uteye nanjye ukamenya uko nteye, hanyuma byagenda neza tukabonye arancitse akwanze agenda. Iki mpoye ndakimenye. Nushake, nushake ukigusha. Boya rero burya. Oya, wowe nakurikira aya ndakwanze. Aneje abapasiteri dusengana, sha cyo nzi kibi bintu uvuze, ntago bisengeye, ntago ndicyo. Daya. Ayana, papa w'umwana bitebye? Ni sawa. Meze neza? Cyane, arashima ana. Niki, ni inshuti yawe, ni umugabo wawe, niki, hari gahunda ihari? Oya, ni inshuti wanjye, gusa nyine duhuzwa n'uko dufite umwana. Ntago, na relationship iri deep dufite. Abanyarwanda ni abahanga cyane, hari abaciye umugani ngo aho yanyuze nta rwango ruhanyura. N'ubundi ubwo muhuye nta cyaba? Oya, ntacyo. Mu mujyi wa Kigali se ubona ukuntu ukomeze ya gahunda nk'umuntu uvuka ku batambyi, ubona uburyo usenga? None se dusengereye kandi insengero barazifunze. Umwihariko uba uri wiyiriza cyane? Sinarimwe, sinakabiri. Kwiyiriza vuba ryari? Mu kwezi gushize nyine dutegereje bonani ku mwaka. Usengeraga iki? Ibyifuzo byanjye. Imana iri kubikora cyangwa ukumva hari icyizere? Hari icyo yakoze, hari n'ibindi zabikora. Ntiryari wigeze usenga wasenze uwo munsi ukora icyaha? Hari icyaha hashize igihe. Oya, nta n'icyaha gihambaye nakoze, gusa nyine nuko twari twiyirije turangije inzara iratwica turarya, kandi twari twiyirije. Narigeze nkumurangije umusore araguhamagara ujya kumusura? Oya, nyine twariyirije guhera nijoro, njye n'undi mushuti wanjye turiyiriza bigeze nka saa tanu, kandi yari amasengesho y'iminsi ibiri. Nyine hari ikintu twasengeraga njye nawe,
bigeze nkasanga pinda mwibe tanjye mu rugo ndirira da. Diana niwe turi kuganira. Diana ubu ngubu uri mu mujyi wa Kigali, amasomo ntago ari gukora, amashuri ntari gukora, businesses ntago ziri gukora, ibintu byinshi birahagaze, turi muri gahunda ya guma mu rugo. Abantu benshi bari baba bari kuvuga ati ibintu ntago bimeze neza. Wowe wavuze ko nta kibazo? Oya, nta kibazo kuko mbana na ba sister, nta na kimwe ntago ntakingora ngo ndajya guhaha. Gusa nyine icyangora wenda ni uko naramenyereye kuba mfite amafaranga, ubu nkaba ntayo mfite, cyangwa nshaka nko kwikorera, kuko njye mu buzima bwanjye mba numva nshaka ikintu cyanteza imbere, nta dipendi ngiye ku bavandimwe, ku miryango, ku nshuti, mba numva nshaka kwikorera tu. Nka partner na business, kubwira ati dukore business, nta kibazo? Ntacyo, nyine njye nabanza kureba inyungu irimo. Hari ukujyana ngo ni partner wawe, wagerayo ugasaba gukora nk'umukozi. So nabanza tukicara tukareba inyungu yaba ibirimo, aha gain injira, nanjye aho gain injira, twakorana tu. Bigenze neza, ibintu bigacamo, ubuzima bugakomeza cyane. Ariko n'abantu badukurikiye, urumva ko uyu mwana ni umwana w'umukozi, yakuye amaboko mu mifuka, nuko haba harimo ngo utuntu tw'udushyari, utuntu abantu bamugendaho, ikindi ngo n'ibigabo bizana kuntu bishaka kumenamo udufaranga ngo akanga. Ariko kubera iki wanga ari amafaranga bite bya agende? Nzashaka yanjye. Nzashaka yawe, uracyari muto kandi uzayabona cyane. N'izihe ngaruka z'umuntu wabonye wariye amafaranga y'abagabo, niki cyamubayeho? Njumva mu nkuru, ariko ntago mbizi niba bibaho koko. Ntago niyumvisha ukuntu umuntu yarekura miliyoni ze nka zingahe ngo azihaye umukobwa atari umugore. Ntago mvuga ukuntu umuntu yakugurira imodoka? Yego, kazayingurire nibwo nzabihamya. Ariko akagushaka kugukoresha ibyo ashaka, byahindi wambwiye ati iyo bigeze hariya ndasimbuka. Yampa imodoka n'urufunguzo ngo tujyane dukore ibyo ngibyo. Sinzi icyo nagusubiza. Ntabyo nakora, ipfa kuba indi iri ku mazina yanjye. Kuko yaba afite intention ziwe, wenda arashaka no kundwazana bya sida n'ibindi, ntago wabimenya. Ntago namwemerera. Utinya sida? Ari sida n'inda utinya iki? Ntinya sida. Inda siratinyika? Kuri iki gihe byaroroshye, nta muntu ugitinya inda. Byari ibya kera gutinya, ariko ubu ndwaye sida nibwo natinya pe, ndayitinya. Uyitinya ukora iki? Ubwo nyine niba ugiye gukora ibyo ibintu uririnda. Uheruka ryari kwibuka kwirinda? Njyewe nta nubwo mbiheruka rwose, n'ibintu ntabyo mperuka. Urabikumbuye? Oya, nzabikumbura mfite uwo tubana. Uramushaka? Ntaza namushaka, urabona ntakuze. Ariko sa, ubwo icyo ni ikibazo wambaza? Ndaguhamagarira abagabo b'umugisha hano bari kureba iki kiganiro. Nawe biragusekeje. Abagabo b'umugisha ndabahamagara. Hari n'ubundi buhamya bwawe ariko uri wambwiye rya kamera, ntabwo turi bubashe kubugeza ku bantu badukurikiye uyu munsi. Ni ubuhamya buremereye cyane bw'ibindi bintu yanyuzemo bikomeye, ariko wanyemere ko tuzabugeza ku bantu bitaha, nibyo? Yego. Ndabona ukuntu uba wambaye, ntabwo bigira intambara. Oya, njye nkunda ibintu biri izi cyane. Izi ko ushatse kuvuga iki? Yego. Ku mutwe ntabwo ujya ushyiraho ushyireho udusatsi cyangwa? Ntabwo mbikunda. Igihe kuva mu rugo ugiye nk'ahantu, ni iki kintu utakwibagirwa? Ikintu ntakwibagirwa ni indangamuntu. Interineti, ninde wakubwiye ngo utuzane mu kiganiro? Ariko n'utwanjye n'ubundi ahantu hose ngenda twambara. Nta muntu ukurebera akubwira ati wawe? Ntawe. Ese ninde? Abo ba sista bose barampinga ngo ntago nzi kwambara neza, ngo ntago nyine ngo njye niterera nk'agahungu, nta bingora. Neza abantu bariho ko hahiye koko. Oya, ariko ibyo ngibyo ntabyo mvuze, by'abahungu ni ba sista babivuga nyine, niba babivuga tu. Yego. Diana, rero turi kugera tugaruka ku musozo, hari
abantu badukurikiye hari urubyiruko hari abana bagiye baterwa inda akumva ko bihebye akumva ko birangiye akajya hari akavuga ati nta kundi ubuzima bwanjye burarangiye wowe urumva ko nyuma y'ibintu byose byakubayeho wumvishe ko ugomba gukora wumvishe ko ubuzima n'ubundi buzakomeza urababwira iki nk'inama inama nabagira kubyara ntago ari ryo herezo ry'ubuzima bw'umuntu umwana ni umugisha bagomba gukura amaboko mu mufuka kandi bakaba abantu bakuru mu mitwe ntibazongere kugwa muri ya mitego baguyemo bamenye gushaka ubuzima tu ego kandi ubuzima ntago umuntu abushakira mu bagabo oya we uraryama ku buriri bwawe ugatekereza ukavuga uti kugira ngere kuri iki nuko nzacana kugira ngere kuri iki nzafashwa n'iki n'iki ya n'iki kintu cyiza ku busambanyi cyiza nta na kimwe iki kintu cyiza mu gusenga gusenga ni byiza kuko iyo ufite ibibazo cyane cyane ukajya imbere y'Imana ugapfukama ugaca bugufi nyine ukayiririra tu usohoka mu rusengero umutima wawe ubohotse ya kwa kubohoka waburiye iwanyu iyo ugeze mu rusengero urabohoka kandi ikindi iyo weretse Imana ibibazo byawe ntago ihita ibikorera haho ngaho ariko hari ibintu igenda ikora ukabona yuko rimwe ivuyeho na kabiri zava hari ukuntu warumbwiye ngo ubusambanyi nta cyiza cyabyo no gusenga byombi warabikoze kubera icyo umbwiye ngo nta cyiza cyabyo cya mbere cy'ubusambanyi ubusambanyi burimo risike nyinshi izo nda zitateguwe sida n'ibindi birwara byinshi kandi ikindi bitumuta agaciro kuko niba ndyamanye nawe ejo ukabibwira mushuti wawe ejo mushuti wawe azakwereka undi gutyo nyine bagende baguplayinga like that so usange finally utaye agaciro muri sosiyete urakoze cyane reka ngushimire ariko buhamya nabwo wemeye kuzabuha abantu buhamya bwawe bw'ubugande bw'ubuzima bw'ibyo wanyuzemo yigo nzabubaha rwose nshimire reka nshimire umuntu wese wari by'ikiganiro kanshimire umubyeyi wawe ugufasha kurera umwana kanshimire n'uwo mwabyaranye nawe yatanze umugisha